mufashe uriya mugore ngirwa ngo muramukazi cyakoze ba muri aka kazi baraguye mufashe uriya muramukazi wanjye musange maze nkwereke icyo ngiye kumukorera mana namusanze cyakoze nawe nsetse mwiriwe neza ni karibu muzanira agatebe ngo ntabwo ndi kwicara ndi kwihota ahubwo mba madamu muzanira amahane byageze nje ntari wa wundi nyine uzi utibura urabizi ndakubaha ndakubaha pe urabizi ariko noneho aho bigeze famiye yanyu aho igeze noneho umaze kubashyira hasi narabakarabye kuko mute uzi uburyo nakubahaga uburyo ngukunda uburyo nkunda abana ba Eric nose nagukoreye n'uburyo nkunda musaza wanjye niki nakoze wifata utubeshye uze ubane na Eric umukina agapira umugabo mumaranye imyaka hafi ngahe ugenda ubyara abana ubuzuza umurenge nurangiza uze wigira akana keza kuri Eric ako se koko mana nagucumuye iki koko bari umbwiza ukuri urahaguruka mu rugo iwanyu uza hano ari ayo magambo uje kumbwira mute nawe umva ko agahinda nzanye urabizi uburyo nakubahaga koko ariko nawe noneho nawe bibaze nyine ko nawe nzagira agahinda ka musaza wawe antera ngira ibibazo by'abantu bose mpura nabo mu muhanda nawe ubwawe nizeraga ugiye kujya uva mu rugo uze kumbwira amagambo bariya abana bose bari hariya birirwa bavuga ngo ni abamutesi ni abandi umurenge umudugudu wose noneho mutesi ugiye ubyara nyine none se bariya abana ni abandi ariko nanjye ndaho ndibaza gusa ndakagorya ubundi se mama wawe Mukankusi wameze uti ubundi iyo mbimenye iza nyuma ibi ngibi byose iyo mbimenya ntabwo mba narabanye na Eric ko Eric twabanye umukunda tubana nawe akunda anyereka ko akunda umukunda heza uri kuba umukunda ntumubwize ukuri ubu ngubu kumubwiza ukuri ukamubwira ko ufite abana icyo ngicyo ni ikibazo uraza twese uradushushanyira tubeshya urangije uricara uradamarara twabanye na Eric mfite umwana umwe kandi ntabwo nigeze mumuhisha kuza kumbwira ngo narabyaye ngo nuzuze umurenge wose ntabwo ari njye mugore njyenyine ubyara n'abandi bagore barabyara tuvuye ko bakubeshyera se ubu se byaba ari byo nkaba ntarabimubwiye uri muramukazi wanjye nkunda kandi nubahaga kuko ubu ngubu ntabwo nabandi kukubwira n'amagambo yo kubashye none yaje nyine n'undi muntu byahindutse mbabarira umbwize ukuri ibyo bakuvugaho barakubeshyera umuntu umwe babiri batatu bangahe barakubeshyera ntacyo nakora ngo ubyemere gusa wumve ko bambeshyera kuko njye ni umwana umwe nari mfite urumva Eric nawe tubyaranye umwana umwe abana babaye babiri kuza kumbwira ngo narabyaye ngo nujuje umurenge mugende muvugaho mushaka ko ntabwo nababuza kuvuga siko bimeze wowe kuri kwawe ni ukuhera kuri kwawe ni ukuhera burifasha urarize kuri kwawe ni ukuye nimba utarabikoze mwagiye mureka kubindyarya mwishushanya mubeshya mukavugisha ukuri Eric ko ari umwana mwiza yuze ukamubwiza ukuri yari bukwange naromeye ngo urombaze umvira icyo gicyo cyari kinzanye nicyo cyari kinzanye nimba uri umuntu mukuru nawe witekerezeho mwebwe na famiye yanyu mwese dore maze kubahaga narabakarabye tuvira ku mwana ndagiye ariko nawe witekerezeho ubwo uragiye urabyaye wujuje imidugudu mirenge wakoze ibyitabira ndetse nakora kuzana n'imwe kuri nayo nzi ko utari buze ko nakora kuzana n'imwe ariko mbere ya byose umuntu ntuzanire kuko se uracyayishobora ndabona gakeya kabanza nziza sabura koze nubwo ari bitinze ndanyine ngo ubwita njya gushaka za fragile ndaza kurwara beya bituma nseka waba ufite ibibazo pe
mfite ibibazo byinshi niyo mpamvu naguhamagaye. Ese ufite ikibazo cy'igitesi wanjye? Mama nubwo noneho ndi kumva nenda gusaba. Ukwiruka ku musaza cyane. Ngo kavuze sinibutse kanswe wowe. Mama ibibazo bya Eric bingeza aha n'ibikubwira byose. Ni ukuri pe. Urabona ejo bundi nagiye mbona wa mushiki wiwe araje. Niba ngo yitwa nde? Bose kakandi kageze kansusugurira ku ruhande rw'iwabo ngiye gushaka papa wabo. Kitwa Ndera. Kitwa Teyira. Kitwa Katera. Ndi gato kana karatsi. Mama aherutse kuza hano aranduka mama we. Ariko mote nawe urakagwa kiri nkayo yose. Mama nukunda byuka genda kanyica. Ariko akagusanga hani wawe namukubita umva ntamurambitse kumbabura. Ngiye mukamuzi. Mama uzi ko Teyira yaje hano yarangiza akambwira ngo ngiye ngo nahishe musaza we ko nabyaye abana benshi. Ngo ngiye ngo narabyaye ngo nuzuza umurenge wose. Ngo iyo tuza kubimenya ngo ntabwo tuba twarabuhaye umusaza wacu. Natekereza ibintu Erika nkorera. Natekereza ko ibyo bavuga byose ntabwo mbizi. Aratinyuka aza kugutukira hani wawe. Mama agahinda karanje. Ngiye ndakubwiye ngo yari kugenda afite amabara mu maso. Ngiye mukamuzi. Ariko mama reka bubwire hari igihe nsigaye nicara nkabona Eric ashobora kuba ibi bintu ankorera ari we byahereye. Ushobora kuba ari wo ntandaro y'ibibazo. Ngiye mukamuzi yose. Ni ukuri kose mama. Intandaro rwo Rwanda ndugezemo gute? Mama reka bubwire wasanga Eric yaragiye areba imyitwarire yawe. Yego yarangiza akavuga ati uyu mwana nawe uyu mugore nzanye azamera nka nyina, azamera ibiki byose bikaba ariho byahereye. Eric akaba ariyo mpamvu ari kunkorera ibintu bingana gutya. Nagatanga ibindi bari kurogonga wari kugura ikintu imbere. Nicyo wampamagara kumbwira ko urugo rwawe rusenyuka kubera uruhare rwa mukamuzi. Mama wasanga ibibazo byose biri kuba ndi kubiterwa nawe. Ngewe umva njye menya ko ari ubu busa wampamagariye nta n'ubwo hari wawe ugenda kuzicara. Nagize muri ugiye kumbwira ngo ufashe umusore Kateye nari kuzagacungira mu nzira kakosora. Ako si urugona bagiye gukora ikimaze kumbwira ko Eric ari njye gware. Ese ubundi yasanze ndi gukora iki? Ngoma nta kibazo ari Teyira wenyine. Abantu bose mu muhanda batambuka umugabo wawe. Abaje hano ntabazi. Abaje hano bakambira ibintu byinshi. Njye nabuze icyo mfata mbura n'icyo ndeka pe. Byose ni ubugoryi bwawe. None wowe mbifitemo uruhare. Ubifitemo uruhare. Eric duhurira henge nawe. Ugiye wasinda kuko bigenda winyaraguraga. Naramaze hari zabaga yaguye ngasinda amazi. Wabaga buri amacupa ngahe wowe? Hanisoni. Ubu nyiri ibintu byatumye ubuza no kujya kwigira mu byarani bijyemo unanye ugiye kwita mu test. Kuko kibazo nzabivamo ryari koko wa mana we. Uzajye mu kivu utagira ubwenge. Ntunamperekeze. Komeza urire. Nabundi papa icyatumye nguhamagara hano byandenze pe. Kandi urabizi ko ari we mujyanama mukuru mfite. Yakurenze gute se noneho muhungu wanyu? Kumaze ukuntu bimeze. Ubu none icyo wita urugo rwanjye. Ubu ni nko mu kijagi. Ni nko mu kisogoro mbega ni nko mu kiraro cy'ingurube. Inzu sirava. Inzirava. Umugore yarananiye yarahindutse Mutesi ntagakiwawe. Yongeye asubira ububisi neza wagira ngo yenda yagiye yatangira ibyakera. Ibyo tubara yavuyemo ahubwo yagiye yabyinjiramo neza. Ko bitumvikana se muhungu wanyu. Numva ari ibibazo n'urugamba. Subwo ntibabara mubaniye nabi. Kabare wenda ntacyo ndakora. Uriya ntacyo ndakora pe. Nzinduka mu kazi ngatanga mugusha neza. Yewe n'umwana nta kibazo afite. Ariko Mutesi yagiye ahinduka gake. Ubu ngiye kumara ibyumweru ibyo birenga 3. Ntarumva ijwi rya Mutesi. Kura mu kazana rwose nari namwishimiye nabonaga ari umwana mwiza. Ngubu byagenze bite? Byibura se hari igihe wicaye nyuma y'ibyo byose ukurikije ukatavuga
nuka kubaniye bitari neza, hari igihe mwari mwicara nibura mukagirana ikiganiro kugira ngo mwumve wenda ku mpande zombi niba ari ikibazo agufiteho cyangwa se wenda niba ari n'icyabimuteye, kubura no kuganira nabyo aba ari ngombwa nk'umuryango. Papa urabizi ndi muto ariko ntabwo ndi gito. Ibyo byose umbwira narabikoze. Kuba Mutesi namwegera nkamuganiriza, ndamuganiriza ahubwo kugira nsubize agaturika karira. Kazana wanjye ubwo se abadayimoni bamuteyera? Papa hari icyo ntekereza bitewe n'aho twamukuye. Njye ntabwo nabibara nk'abadayimoni, ahubwo ashobora kuba ari kugira ikirenge mu cyanyina Mukankusi. Oya dabure, kuko ntabwo mbyumva. Buri kintu gihari nubwo mwaganiriye wenda akanga guhinduka, ariko wenda icyo ngicyo nacyo abantu barakomeza bagikiremo. Nanjye bona ndakomeza nshyireho urwanjye ruhare, nkomeze nsenge, kuko reka n'ijya abadayimoni binjira mu ngo ntubimenye muhungu wanjye. Papa ndikubwira ngo si abadayimoni, nta nubwo ari uko yanze guhinduka, ahubwo yaba narinzi ikibazo afite, iyo mubajije araturika akarira gusa. Rero natekereje nyine ko ari kugira ikirenge mu cyanyina, none se n'ibiki biri ko ntacyo ndakora mu rugo. Inshingano zanjye zose ko nzubahiriza, ariko sinkubeke sinkizubahiriza pe. Namukuye heza nyese ubarara mu cyumba cye nanjye nkarara mu cyane. Ya muhungu wanjye no kwihangana, kuko kuba ku rugo bisaba kwihangana, kuko iyo utaza kuba ufite impano yo kwihangana n'urugo wari kurwihorera. Wenda ikintu ngiye kugufasha, ndakomeza ngufashe gusenga, ariko nawe ikiganiro ntukireke, kuko none bishobora kwanga ejo bigakunda, kandi dushobora no kugenda twunguka n'ibindi bitekerezo byisumbuyeho, tukamana nk'ishobora no tuzahura nka n'abasura bikunze, ariko dufatanye, kuko abademoni bibasiye ingo muri iyi minsi, kuko usanga ari umugabo ari umugore ndetse n'abana batacyumvikana, ugasanga ingo zirasenyutse. Ariko kubera ko twamenye Imana, turakomeza dufashanye, tugire n'ikintu cyo kwihanganirana, kuko nawe wasanga atari we, ariko turakomeza tubisengera Imana, komeze ngufashe turebe ko tubiha umurongo muzima, kandi akomeza ko bizagenda neza. Ikintu kiri kumbabaza si papa, ni ugusenya nkiri mutoya. Oya ntabwo bizashoboka. Nkurikije aho navuye, ibiraro nagendaramo, uburara narekuye, noneho abantu baravuga ngo iki? Oya ntusubire inyuma, ntusubire inyuma rwose, ntusubire inyuma, ntucike intege. Turabizi ko hamwe n'Imana bizagenda neza. Urakoze kundema agatima. Kandi ndabikwijeje rwose. Urakoze pe. Amakuru yanjye ni meza. Biragenda Cyane ntari. Mukuru wawe Mutesi Seri famiye Eric y'icyitegererezo ya visiyo. Se Jean ntabwo ujya uhinduka. Ubwo ryugira uraburana wajya uhinduka. Uhinduka gute? Ubwo ntabwo wabasha kumva ikintu gitumye mpagarika hano ngaho. Oya ikonje n'ukuri kumenya bashaka kumenya amakuru yo kwa mukuru wawe, amakuru ya Mutesi na Eric, byose nyine mbashaka kumenya kugira ngo ikindi kintu. Rose umusore nkaho uhuzwa n'utwo uzungukira he? Oya none se reka kwibariza, iyo urebye kuko ari tujye tuba serious, ndabona utangiye guca kenge, sibyo? Buriya nyine iyo urebye ubona Eric akunda Mutesi. Shana none wasanga ushaka ko tuganira. Nyine ariko nanjye mbona ibintu bya Eric na Mutesi shana amayobera pe. Nanjye bisigaye byarancanze. Kuko ngiye kureba ibintu baba bari kugenda bikora, shangiye n'ukuri kw'Imana ngiye pe mbona atamukunda. Ase Jean nawe ibintu byuvuga bikansetsa. Wirengagije ko Eric yarenze ku ngeso za Mutesi, uburara. Bibuka ko na Mutesi yabyariye mu rugo. Yabirenze ibyo ngibyo byamugira umugore. Ntabwo numva impamvu ubwo biba bibangiye. Erega ni ukuvuga ngo ari sibyo, urareba uracyari umuryango, sibyo? Ni ukuvuga ngo ibyingo by'abagabo n'abagore buriya ni ibintu byo kwitondera, sibyo? Uburyo buriya icyo mbona ikintu cyatumye Eric yirengagiza
amakosa yose nyine nk'uko wabivugaga yamuzanye yes ari umufiyemeri sibyo afite umwana ntabwo aricyo kigaragaza urukundo ahubwo wasanga igihe nari ngiye kuvuga ngo wasanga ni nka kwa kundi bakira ibintu ese ko mbona nta kundi yabigenza nyine ko mbona nawe ushaka se kwivanga mu bintu by'urugo rw'abandi oya ntabwo ari ukubyivangamo ariko burya akariho karavugwa Eric akunda Mutesi rongeye mbikubwira ibaze kwirengagiza ubuzima Mutesi yaciyemo akarenga akamugira umugore njye nicyo kinyereka ko Eric akunda Mutesi simbizi wenda gusa gutwara umukobwa wabyariye iwabo yego aba ari ikintu gikomeye cyane kandi Mutesi ajyaga ingeso mana yanjye njye sinzi aho nahera avuga ngo Eric ngo ntabwo akunda Mutesi sha umbare mbona aringe hano hepfo wenda wasanga Eric ariyo mahitamo yagize sibyo ariko nabwo kamemu wenda nk'umuntu wenda tuba tuziranye ntabwo ari kuntambukaho cyangwa ngo ngiye gutambukaho gutya ngiye kukubaza nyine amakuru ya famiye ya Eric na Mutesi sibyo waba hano wavuze n'ibintu bizima njye ijana y'inzi nayo ko ari ingegera ikicucu kigendera gusa hoya ariko burya n'umusaza arasara akaba ku ijambo none nawe wasaza uriguyeho ese kuzi uko ndi umusinzi ngo ndi umusazi ndi umuki n'ibiki n'ibyo byose reka nkomeze ngende ubwo nawe utaha sawa turabonanye ntayo sawa shima n'amahoro genda tayari gukora akazi ahubwo se ako kazi ni akahe ushaka kohereza ahantu nyine mu rugo rw'umugabo umugabo w'umukire ariko nyamukuru akazi niyo uzavugiye gukora n'akandi bazajya baguhemba cyangwa se mbizi ngo utashinga bazaba baguha umushahara wabo ariko neza bagwa ibice bya danje rero ndabyumva mabuja kandi ndi tayari no gukora ako kazi kawe ubwo uzajya umemba nabo bamemba nta kibazo ariko ngewe umushahara wanjye urumva ko uzawurenze kuko akazi ugiye gukora nyamukuru ni akandi nise mabuja ngaho ndabura ako kazi noneho menye ukuntu ako kazi umubosi witwa Eric n'umumabuja witwa Mutesi ariko ikintu kizaba kikujyanye ni ukubateranya ibyo ndabishoboye guteranya nyine umugore n'umugabo ugashyiramo umuntu ubizi ukajya ubeshyera umugore ujyanye n'umugabo nyine nkavuga nk'ibintu yamubeshyira nkavuga ibintu atavuze kugenda nkahimba inkuru nkayicomeka umugabo n'umugore nawe nkahimba inkuru nkayimucomeka hagashya ugasebya umugabo ku mugore noneho ugasebya n'umugore ku mugabo paka nyine batandukanye niba bashaka bazanica ngenda byumva ngomba kubikora neza cyane kuko nta kibazo ndi tayari ugiye kukorezayo rero ugende bakorere mwumvikane umushahara uragenda nyine nk'umuntu ugiye gusaba akazi ngenda byumva nziyororeka kugira ngo batazamvumbura uzigira umwana mwiza byadanje yego ndabyumva ariko nugera mu rugo tangira bateranye bashwane nyine gusebya nyine uzajya usebya urabona ko ndabyumva nyine nzaye ngenda nsebya umugabo noneho nongere nsebye umugore nshwanishe umugore n'umugabo nyine kugira ngo bashwane urugo rutanuke nyine mbega na divorce nishaka izagenda sumba kuzikera bashwanisha paka kugeza ngo nyine urugo rwabo rusenyutse ubwo rero ndabura nzajya mu kazi byanyu none nimugoroba meze neza yari amazi menshi ashaka umukozi yego ndabyumva akwirengera kuvuga ko naboneye umusore uzi akazi ntiwageraho nawe urabyumva ugira umwana mwiza yego ariko ugiye humura ndagusezeranya hari ahantu naringiye ngenda gusezeranya neza ko akazi kangomba kugakora 100% ariko nange ikindi umushahara wanjye nzajye nkubonera ku gihe yego nta kibazo nose kuri kwirukanka cyane akupanura akajyana mu ntoki cyangwa ndagenda akajyana mu ntoki ndagenda nk'aho hari icyo bitwaye nta kibazo wenda hamwe ibiceri wera byose nta kintu nta kibazo nanjye ariko nawe ukagira uti ukama raporo umva njye nzajya mpora nguha raporo buri munsi nta kibazo mabuze ubwo rero gahunda ni akazi ubwo nimugoroba ndahita njyayo sawa sigara amahoro mwana se azakora akazi neza ariko bishaka ndi kubona ari ubusitani ntari bizabikora neza